Ubundi hano ukibona impanuka uko yabaye, utanira ushaka n'umupolisi, uhita umenya icyabiteye. Ushobora kwibaza: ese byagenze bite? Igihe cyose utwaye imodokari, utwara imodokari eshatu mu muhanda. Iyo utwaye ikinyabiziga, utwaye ibinyabiziga bitatu. Ikinyabiziga cya mbere uba utwaye ni ikinyabiziga cyawe, icya kabiri ni ikinyabiziga kikuri imbere, icya gatatu ni ikinyabiziga kikuri inyuma. Ibinyabiziga byose uba ubitwaye. Bisobanuye iki? Mu gihe cyose utwara imodokari mu nzira nyabagendwa, ugomba gusiga umwanya uhagije hagati y'imodokari yawe n'ikuri imbere, kugira ngo uw'imbere nafata feri bitunguranye utamugonga. Iki kintu mucyumve neza, kuko uw'imbere yafashe feri bitunguranye, nk'uko ubona hano byagenze, uhita uza ugahita umugonga hejuru. Ikindi kandi natubwira mu igazeti, turatubwira ngo birabujijwe kubangamira imigendere isanzwe y'ibindi binyabiziga kubera gukacira feri bidatewe no kwirinda ibyago, cyangwa se ugabanya umuvuduko ku buryo budasanzwe. Hano bisobanuye ko uyu mushoferi w'ikamyo nta kosa na rimwe afite. We yabonaga agiye kugongana n'umunyamaguru, atafata feri bitunguranye, kuko nyine yari agiye kugonga umuntu. Ariko uyu w'inyuma afite ikosa rikomeye cyane, yaje agonga imodokari kubera yuko nyine iy'imbere afashe feri bitunguranye. Impamvu byaturutse rero ku muntu w'inyuma wari we turi kubara ikosa w'ivatiri, ni ukubera yuko atigeze asiga umwanya uhagije hagati y'ikinyabiziga cye n'ikimuri imbere. Igihe rero utwara imodokari, menya amategeko y'umuhanda kandi usobanukirwe. Gutwara ikinyabiziga utazi amategeko y'umuhanda ni nko kurya ibiryo utazi ko byatetswe. Guys, mujye mwubaha amategeko y'umuhanda. Wari muravuga ngo umunyamaguru afite ikosa rivuye hehe? Icya mbere nanahita ngushinja njye direct ni ibyapa byo ku muhanda. Ubu nta cyapa na kimwe ujya wubahiriza cyo ku muhanda. Iyo ubona icyapa kikumenyesha umunyamaguru, wari butware witonze, witegura guhagarara, usanze umunyamaguru yambuka ukamureka akambuka. Ariko urimo uravuga ngo wahagaze bitunguranye kubera umunyamaguru. Yego, ndabyumva, nta kosa ufite, ibyo bibaho. Ariko irindi kosa ryakugonga ni uko wabonye icyapa ntiwitegure iki gikorwa cyo guhagarara. Noneho uyu mushoferi nawe w'imodokari y'inyuma, nawe ikosa afite rikomeye ni uko adasiga umwanya uhagije hagati y'imodokari yiwe nawe uri imbere. Nicyo ngicyo tuba turi kubabwira igihe cyose, dusobanukirwe amategeko y'umuhanda. Ni nk'ibintu nabonye ejo bundi byo kubisika, byo kunyuranaho ku muntu. Umuntu w'imbere bamunyuzeho nta signe n'imwe agaragaje cyangwa se atanze igaragaza ko imbere hameze neza cyangwa se hameze nabi, hanyuma nawe ugahita umunyuraho ukagenda direct. Ntuzi uko imbere hameze, ntuzi uko hareba, ariko uradepashije. Hari ibintu bitaba byumvikana mu mategeko.